nyine ya numuntu wakundaga kumbwira ibintu by'imibonano cyane nkabyanga bitewe n'ubuzima nakuriyemo ukuntu nakuze mbona ari mama uturera data yaradutaye we yangiriye inama yo kujya kuzingisha iyo nda ambwira yuko afite umuntu w'umukecuru wabidukorera inda akayizinga mwiga imyaka itatu isigaye nkazarangiza n'ubundi nyitwita ariko bitagaragara turagenda bankoreraho imihango ya gipagane nambaye ubusa bansiga ibintu by'ibyondo hari n'ibindi bari bamuhaye kumanika mu nzu iwe ngo akazabimanura ari uko inda twagiye kuyizingusha yanteye ubwoba rero numva ko natoroka nafite uburenganzira bwo kujya mu nzu iwe kujya kumanura ibyo bintu ngo mbisubize ku mupfumu nyine ngeze muri gereza narasaze njya mu bitaro kurwarirayo nyuma y'amezi abiri nibwo nagaruye ubwenge ku gihe bansubiza muri gereza nyine bamporopoje burundu kuko bateganyaga ibyo byose uko ari bitatu ari ugukuramo inda ari uguhotora ari no kwihekura nza kuba naranze ibyo bancutse byose nkabyara umwana wanjye nkishyira muri cya gihe nakabaye ndimo konsa umwana nakabaye mpetse umwana ngiye kumukingiza ese nakabaye ndi kumwe n'ababyeyi niyo bari kunuka ariko nkaba ndi kumwe n'umwana wanjye tubaye ikaze muri iki kiganiro aho turi kumwe n'umutumirwa umutumirwa wacu akaba aduhishiye byinshi adufitiye ubuhamya ubwo buhamya rero turiza ko buza kubagira akamaro tutawatindiye reka tutangire atangire atwibwira nitwa Murekatete Vestina ubu nkaba mbarizwa muri Ndera Gasabo ariko kavukire yanjye ni mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Gicumbi murakoze cyane se kuki wahisemo gutanga ubuhamya impamvu nahisemo gutanga ubuhamya ni uko ibyambayeho hanze aha ngaha urubyiruko hari byinshi tugomba kubigisha ubuhamya bwanjye rero ndatekereza neza umuntu uri bubwumve akabuha agaciro hari isomo ari bukuremo kandi rizamugirira akamaro iyo nkurebye rero ndabona ukiri umukobwa ukiri mutoya ariko uravuga ngo ufite ubuhamya wumva ubuzima wanyuzemo ushobora kuba bushaririye ku buryo bwatanga inyigisho ku rubyiruko tubwire ubundi byagenze gute mfite imyaka 16 ndumva aribwo natsindiye kujya mu mashuri yisumbuye nagiye kwiga mu karere ka Gatsibo mu kigo bita FA Nyagahanga mageze rero narize nk'abandi bose ariko naje kugira ikintu cyo gukundana nk'uko n'abandi bose babikora makundana n'umwana w'umuhungu wakoraga muri icyo kigo yogoshaga abanyeshuri turakundana mu mwaka wa gatatu mu kwezi kwa munani nibwo yaje kunkorera ikintu kitari cyiza nyine aransambanya antera inda ntateguye wavuti yaguteye inda utayiteguye ariko iyo mibonano mpuzabitsina se mwakoze ni mwamwe yabikoze ku bushake mwabyumvikanye oya ntabwo twari twabyumvikanye byagenze gute nyine ya numuntu wakundaga kumbwira ibintu by'imibonano cyane nkabyanga bitewe n'ubuzima nakuriyemo ukuntu nakuze mbona ari mama uturera data yaradutaye numvaga nyine nziga nkagera kure nkagira ikintu mare mama wanjye bitewe n'imvune nabonaga avunika andihira ubwo rero yambwiraga ibintu by'imibonano nkamwangira abonye tsindiye kujya mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye yumvise ko hari wenda nindangiza kwiga ntazamwemera cyane ko we ntabwo yari yarize usibye akazi k'ubwogoshi yakoraga yaje kunzimanira nk'umushyire we nk'uko bisanzwe fanta sinzi uko yabigenje ariko iyo fanta yarantsindishije nyine abikora nataye ubwenge hanyuma uragira uti icyo gihe wese utwita ese wari ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka 19 ese kuki hari inzego z'ubuyobozi cyangwa se z'ubutabera mwamwagejeje icyo kibazo icyo gihe akimara gutera inda ntazo hanyuma oke tubwire ubwo rero uri mwaka wa kane aguteye inda byagenze gute wagumye kwiga se utwite uri umugore ni ukuvuga ngo njye naramukundaga kandi nawe yambwiraga ko ankunda ubwo rero bitewe n'imyaka nari mfite yarambwiye ati nubivuga baramfunga kandi nkumva nta mufungisha bitewe n'ukuntu namukundaga
we yangiriye inama yo kujya kuzingisha iyo nda ambwira yuko afite umuntu w'umukecuru wabidukorera inda akayizinga mwiga imyaka itatu isigaye nkazarangiza n'ubundi nyitwita ariko bitagaragara nyuma yaho akaba ari rwo tuzayizinguza duhita tubana nuko twabigenze nda turayizingisha hanyuma se wayizingishije ntiwabyara amezi icyenda arashira utarabyara byagenze nge nubwo bayisinze ariko narabibonaga yuko indikura nubwo ntarinzi icyo gihe ukuntu indikura ariko nabonaga inda yiyongera ikaba nini nza kubimubwira icyo gihe turi muri vakansi arambwira ati inda barayizinze urabizura mutsubivuze ukabibwira ababyeyi bawe bakamfungisha bitewe n'imihango bari baradukoreyeho nge nditorokera inda nikwica n'akazi kawe ntera ubwoba cyane bitewe n'iyo mihango bari badukoreyeho hari imiti yo kwambara bari bampaye imiti yo kunywa n'ibintu by'imijyi byo kwambara hari n'ibindi bari bamuhaye kumanika mu nzu we ngo akazabimanura ari uko inda twagiye kuyizingusha yaneye ubwoba rero numva ko natoroka nafite uburenganzira bwo kujya mu nzu we kujya kumanura ibyo bintu ngo mbisubize ku mupfumu numva ko indi zinze rero ndakomeza inda ndayigana ku bantu wenda batamenyerewe natazi ikinyarwanda cyane ibyo kuzinga kuzinga inda wenda wasobanura kuri iki gihe cy'ikiganiro kuzinga inda ubundi ni iki nyine kuzinga inda njye yanjyanye ku muntu w'umukecuru usibye ko babyita ngo nabapfumu turagenda bankoreraho imihango ya gipagane nambaye ubusa bansiga ibintu by'ibyondo bama inuzi biziriko biboshye ngo nimbirenge nkabirenga agatema agira n'ishashi yuzuye amazi nkayirenga agatema arangije aduha n'urwondo ruri mu kantu k'agapfundikizo ngo tugende turumanike mu nzu y'umuhungu hanyuma iyo myaka itatu nishira dushaka kuzinguza tuzaze tuzanye n'urwo rwondo ama n'umuti wo kunywa nkazajya nkunywa rimwe mu kwezi ariko uwo muti naje kunywa ungiraho ingaruka nyine ntangira kuruka amaraso mpita nkuhagarika nyine sinongera kunywa hanyuma warawuhagaritse ntongera kunywa ikibazo cya yanda ko wari utwite byaje kurangira gute urumva inda yarakomeje irakura ngeze mu mwaka wa kane nyine mu gihembwe mo hagati nibwo nabimubwiye yuko bibona ko indi irimo gukura arambwira ati uze kunsura ndatoroka ikigo ndamusanga nyine nawe arabibona ko inda yiyongeye anjyana kwa muganga ku muganga w'inshuti ye Nyagahanga aransuzuma asanga inda n'ubundi igeze mu mezi atandatu yakomeje gukura uwo muganga rero niwe watugira inama ngo anorokeshe tuve mu kigo tujye kubana ngo cyangwa se inda tuyikuremo ibyo bintu bibiri nibyo yatubwiye komeza nyine udugu buhamye ko byagumye nyine ubwo ngubwo amaze kutubwira ibyo ngibyo twageze mu rugo yari impfubyi nawe abona kunorokesha ngo ntahari bunjyane arambwira ngo ninsubire mu kigo ngo tuzaba tubitekerezaho nawe ndamubwira ko mu kigo bari batangiye no kunshona nyine ibiryo byo muri refe byarananiraga kandi masera yansanga muri karasa akansinyisha cyane nkabona sinzacyura kondo uwite isa nabi naramubwiye nyine ubwo tubane cyangwa tuyikuremo nk'uko muganga yabitubwiye nawe yemeza icyemezo cyo kuyikuramo nuko ubwo arantegera njyana igatsibo ku muganga ubu ngubu nyine yaratorotse yarabuze ntago wapfa kumubona hanyuma turagenda nyine indarangije ayikuramo amaze kuyikuramo ndagenda nagiye kurwarira kuri uwo muhungu ndumva inda yafunguye ngo ibyo bita gufungura umura ndagenda njya kurwara kuri uwo muhungu namazeho nk'iminsi nk'itatu mu kigo bataramenya ko ntabamo hanyuma ku munsi wa gatatu nibwo inda yavuyemo imaze kuvamo rero kubera ko n'ubundi nari meze nk'uwapfuye kuko n'ubundi yari igiye kunyica uwo muhungu na mushiki we nibo babimfashagamo nibo bagiye guta n'umurambo nyine urumva inda y'amezi atandatu umwana aba yatangiye kwirema ariko nabisomye muri dosiye nyine yanjye maze gufunga we yagiye guta umurambo kubera ko muganga yari yamubwiye ngo agende ajugunye mu musarane wo kwa muganga ageze kwa muganga nijoro yika ivoka yo kuri yaho yegereye aho ngaho kuri tuwarete irahanuka ihanutse agira ngo ni umuntu uje kuri tuwarete arangije ahita ajugunya mu kimoteri cyari gihari bajugunyamo imyanda ubwo ngubwo nyine mu gitondo abantu bari barimo gukora isuku nibo nyine bagiye kujugunya imyanda babonamo umwana barangije nibwo bahuruje abaganga rero baratangira bashakisha umuntu waba wakoze ibyo bintu hanyuma
byaje kumenyekana gute kari wowe hanyuma kugira ngo noneho uwo muganga urumva yakoraga kuri iryo vuro rya Nyagahanga yari ahafite n'icuti yahise abimenya mu bantu ba mbere ahita hamagara nyine uwo muhungu wari wo twafatanyije gukora icyo cyaha ati muvara torotse umwana ibintu mwakoze byamenyekanye aho nakubwiye kujugunya umurambo ntagari ho wawujugunye ubwo muvara yahise aza ahita ambwira ngo ninsoke ndasoka aturira moto bahita banyuriza moto ubwo nawe nyine yahise aciye epfo mu gishanga ubwo mushiki we ndamubaza ase ngiye he arambwira ati urira moto barakubwira aho ugiye ugeze aho muvara ari ndagenda namusanze nagiye kubona mbona moto ingejeje ku kigo bita adegi gituze niho namusanze arambwira ati ibintu twakoze byamenyekanye ubu ngubu ndagutorokesheye kugira ngo batadufunga ubwo nyine nibwo yanshyize mu modoka turatangira tuza muri Kigali sinamenya ngo twaciye hehe kuko n'ubwa mbere nari nje muri Kigali imodoka yarayikuye hehe imodoka ni imodoka izana imyaka muri Kigali nyine badutwaye hejuru y'imyaka badutwikira shitingi hanyuma se ubwo Kigali mwamufite ahantu muje kuba cyangwa yarafite amafaranga azikoje ko gutunga nk'umugore ni ukuvuga ngo yarambwiraga ngo afite abatipe b'inshuti ze muri Kigali ngo baraho baducumbikiye ngo niba ari nyuma y'amezi atatu sinzi amezi yambwiraga ngo agera icyaha ngo kigata agaciro twaraje tugeze muri Kigali rero n'aba bashuti be yari yiringiye bakuraho telefone cyane ko nyine iperereza ryarakozwe abambonye njya kwa muvara batanga amakuru no mu kigo bambuzemo na diregiteri yahamagaye mu rugo bumva mu rugo ntago nagezeyo urumva ni njye bahise bakeka ko ari njye wakoze ibyo bintu nyine n'uwo muhungu kwa ko nitwe twe twabuze muri Gatsibo ubwo ngubwo nyine bamaze kudukeka bahise bafata mushiki we kubera ko bari bambonye njye iwabo n'abana bambonye njye iwabo batanze ubuhamya bamufunze rero aravuga ati njyewe abakoze icyaha barahari reka mbahamagare nibwo yahamagaye musaza we aramubwira ati ibintu mwakoze byamenyekanye none ninjye bagiye gufunga izi mfubyi zirasigara gute mwateze mukagaruka mukajya kwirega nguko twagarutse turongera gusubira nyine Nyagahanga tugiye kwirega hanyuma mwaragiye ntabwo ari inzego z'umutekano zabafashe nimbwebwe mwijyana kuri polisi murafunga ese wowe wumvaga ku bw'igikorwa wakoze wumvaga kikubaje wumvaga ari nk'icya njye n'ubundi ukuntu nari imeze ari ukubaho no gupfa icyo gihe nta mahitamo nari mfite nakeraga ibintu bimbayeho kuko nubwo twageze Nyagahanga aho ngaho mushiki we nyine yari mukuru kuri njye urumva umwana w'imyaka 19 n'umukobwa w'imyaka igera muri 27 yarandutaga cyane yarambwiye ngo urabona ibintu byabaye ni twebwe twabigukoresheje none reka tugutegere ugende ujye kuri polisi uvuge ibintu byakubayeho wabyaye umwana upfuye ukabona utabasha kumwishyingurira ukajya kumuta kwa muganga ngo bamubone bamushyingure kandi ntuvuge yuko musaza wanjye ari we waguteye inda uvuge ko ari umumotari wayiguteye tingenziranye n'abapolisi benshi ndahita nirukanga ku cyaha cyawe ndahita ngufunguza nguko uko yambeshye nyine uko ambeshye ndagenda kuri polisi aba ariko mbigenze nuko waje kwisanga muri gereza hanyuma rero uruva uragiye urireze ugeze muri gereza uri kuri polisi waje kwisanga muri gereza tubwire noneho ubwo urwo rugendo ubwo buzima ugeze kuri polisi ugeze mu kasho baragufunze duha urwo rugendo rwose ku bya ngo buhamye ku bya kugendekeye ubuzima babaye nuko bango naragiye ngeze kuri polisi yakageye nasanze n'abapolisi batarahagera mbwira umuzamu aho harindaga yuko nshaka abapolisi arambwira ati bakwita nde navuga nitwa Murekatete Vestine uje mu biki njye nakoze icyaha none nje kwirega arambaza nyine ndamusobanura byose arambwira ati ni weho ikirego cyawe cyageze hano bamaze iminsi barimo gushakisha n'undi musore ndabamubwira ati ugashobora kuba ari njyewe umupolisi aje nyine ndagenda muri mbere aranyakira ndamubwira ko nje kwirega arambaza ati se umuhungu mwakoranye icyaha ari he ndamubwira ngo nawe mubwira nk'uko n'ubundi mushiki w'uwo muhungu yari yambwiye
arambaza ati none se inda wayitewe nani nawe namugana mu matari wayineye yari gutereye naye ndimo gutaha nyine tugeze mu ishyamba arampfata bitewe nuko hari amakuru yari afite n'ubuhamya nyine bw'abatanga buhamya yari afite nyine yagize umujinya ahita nkubita ikaramu mu maso arambwira ngo banza witekerezeho neza ngo niba uje kwirega ugomba kumbwiza ukuri ngo niba uzanye amanyanga ahangaha ni inkoni zirazamo ndangije ndacegeka ndamwihorera yambaza ikintu cyose nkacegeka nkamwihora kwa nari mbonye azanyemo ibintu byo gukubita arangije arambwira ati oke ngambwira ibyo ushaka nyine mubwira nk'uko mushiki we yambwiye mubwira yuko umusore wa yine yari umumotari ntamuzi ikindi kandi umwana ari ngiye wamwibyaje yapfuye nkajya kumujunya kwa muganga arambaza ati kwa muganga hehe buri cyo nsobanura kwa ko ntabwo nari imazi arangije nyine yuzuza dosiye ukuntu abyumva bahita bangemura ingarama ngeze ingarama bahita bankorera dosiye ingeza Nyagatare ngeze Nyagatare nyine muhurirayo n'uwahoze aretanda wanjye ku kigo nizeho nawe yari afite icyaha aregwa yari afunze yari umusore yari umugabo ariko yari afunze nawe yari afunze muri iyo minsi aranganiza angira inama ambwira ukuntu byose ngomba kubisobanura ntacyo mbeshe aribyo birangirira akamaro kuruta uko nakomeza kubeshya kuko hari byinshi ngo nzabazwa mu rukiko nkabura ubusobanuro n'ubundi nagiye mu rukiko rwa Nyagatare numva ndagenda nkavugisha ukuri n'ibyabaye byose ngezemo nsangamo mushiki wa Muvara yaje kumva urubanza ndetse n'undi mudamu wari inshuti ubwo nyagera baranyakira basaba nyine umusoreve yaba ibyo bari bangemuriye ubwo nyine mbabonye bituma ntinya kuvuga umusaza we ndongera mvuga nk'ibyo mushiki we yambwiye nyine kubera ko yarambwiye turabona abantu z'abapolisi ba hano twavuganye twamaze kubyemeranya abanciye n'amafaranga ya naya ndi buyabahe weho uvuge nk'ibya mbere nta kintu baragutwara ntabwo uri burenga ahangaha ndangije mvuga nk'ibyo yambwiye n'ubundi naho kumbi yagira ngo icyaha nkomeze nkigerekeho bo birokokere nguko kuko bampaye iminsi 30 y'agateganyo nibona nageze muri gereza nsinda muri gereza nsinda rero ubwo hari muhe mwaka ufungwa byari mu mwaka 2011 ukwezi kwa gatatu 2011 ukwezi kwa gatatu mu gereza nsinda urafunzwe yari gereza nini yabagamo abagororwa benshi abagabo n'abagore ese ubuzima bwawe bwari bumeze gute wari ubayeho ute cyane cyane ko watekerezaga yuko abandi bana mungana bo bari mu ishuri barimo kwiga kandi ndetse n'abakoresheje icyaha bo bari hanze mu bidegembye ngeze muri gereza ni ahantu ureba ukabona ntureba hanze usibye kubona igihome gusa kigukingirije ni ukuvuga ngo ngiye nagezemo mbura ubwenge ndanasara banjyana mu bitaro kurwarira i Rwamagana ndumva nararwariyeyo nk'amezi abiri kuko ibintu nakoraga ntabwo byari bisanzwe nigwaga mvuze induru nk'umusazi kuko nyine nahise ntekereza ubuzima bwanjye na mama n'ukuntu yavunitse andihira ntekereza ukuntu natwaye inda n'ubundi ku musore ntasezeranye nawe ngo tubyumvikane noneho ntekereza n'icyaha uburyo kicyabaye ukuntu nta ruhare runini numva nishinjamo nyine ngeze muri gereza narasaze njya mu bitaro kurwarirayo nyuma y'amezi abiri nibwo nagaruye ubwenge ku gihe bansubiza muri gereza nyine nsubiramo bagororwa bisanzwe ngezemo nyine aba mama baho baranyakiye baranganiriza haba hari n'abagabo bazi ibintu by'amategeko nyine baratangira binjira muri dosiye yanjye kugira ngo banyigishe ukuntu nzaburana ubwo nyine nategereje sinyasiyo ndayibura nza kwandika nsaba sinyasiyo nyuma y'amezi arindwi nibwo sinyasiyo yo kujya kuburana i Rwamagana yaje ngeze i Rwamagana bagihamagara ati Murekatete Vestine na mwene mugabo hamye na Nyirabatabaro urumva toroma yarongeye irazamuka bamdongeye mvugije induru baramfata baragenda bajya kundyamisha icyo gihe urubanza rurasubikwa ni ukuvuga ngo aho i Rwamagana bitewe na toroma nakundaga kugira urubanza rwasubitswe inshuro eshatu zose ku nshuro ya gatatu abantu bo mu nkiko bari bafite dosiye yanjye
nibwo bifuje kuganira nanjye ngo bamenye se uyu mwana ibintu akora ko bidasanzwe mu bantu bose tujya tuburanisha baranganiriza abanjyana mu kumba nyine bamaze guca imanza z'abandi baranganiriza nkarira bakanyihanganisha ndababwira byose amateka nyine n'ibyambayeho barambwira ati rero twebwe dukora nk'urukiko nutagira ikintu tubwira inshuro dusubika ntabwo zijya zirenga eshanu twebwe tuzarukata dukurikije ubuhamya buri muri dosi ariko ibitubwiriye uzabivugira imbere y'urukiko n'abahari babyumve tubone ukuntu dufata umwanzuro ubwo ikizavamo uzacyakira ubwo ngubwo ku nshuro ya kane subiye kuburana birongera bimbaho hari umwavoka wari waje kuburanira umugororwa aho ngaho bamwita Murinzi Jean Bosco ariko ubu ngubu sinzi ngo aherereye hehe niwe nyine wasabye umusoroviya wari waduherekeje kugira ngo nyine tuganire umusoroviya arabimwemerera turaganira arangije aravuga ati njyewe ubusanzwe abavoka dukorera amafaranga ariko iyi ni inshuro ya kabiri mpuriye nawe aha ngaha ibikubaho ndabibona ngiye ndashaka kugira ngo nzaze kuri gereza nsaba ubuyobozi bume dosiye yawe nyige ngiye niyemeje kuzakuburanira ku buntu arambwira ati iyi tariki baguhaye nuza kuburana uzongere usubikishe manze nyige dosiye yawe ubwo ngubwo nyine uwo mwavuka yemera kumburanira ku buntu nsubiye kuburana urubanza nongera ndarusubikisha bambaza impamvu ndababwira ngo mwavuka wanjye ntago yaje barambwira ati ni amahirwe ya nyuma tuguhaye inshuro ya gatandatu nugaruka ntuburane tuzarukata ubwo ku nshuro ya gatandatu nyine nibwo twagiye kuburana uwo mwavoka aramburanira yari yaramaze kwiga dosiye cyane ko yari dosiye igoranye cyane ni ukuvuga ngo njyewe navugaga yuko nabyaye umwana upfuye nkajya kumwishyingurira noneho abandi batanze ubuhamya bakemeza yuko wenda nshobora kuba inda nayikuyemo ariko abaganga bapimye umwana wanjye bo bakemeza yuko umwana yishwe n'umuvuduko w'amaraso kubura amaraso cyane kuri umvuga icyo gihe ndimo kubyara nubwo nari ndi mu bihe bibi ntazi birimo kunkorerwaho ariko iya nyuma n'umwana ngo ntabwo byavukanye muri dosiye niko byari byanditse bivuze ngo umwana babanje kumutandukanya n'iya nyuma kubera ko cyari igikorwa cyo gukuramo inda ntibamwitaho umuvuduko w'amaraso cyane ko batamugenye neza nk'abandi bana nyine ava amaraso menshi ngo arapfa ubwo dosiye ye rero yari ubuhotozi no kwihekura kandi umwavoka we yashakaga ko nibura byakita gukuramo inda cyane ko imyaka bakatira umuntu wakuyemo inda n'uwishe umwana wavutse n'uwihekuye biratandukanye ubwo rero mwavuka nyine amaze kumpindurira inyito y'icyaha nibwo naburanye nyine ndakatirwa hanyuma mukuburana washinjwaga kwihekura n'ubuhotozi uraburana hanyuma se inyito y'icyaha warayihinduye mu gukatirwa bagukatira iki ni ukuvuga ngo inyito y'icyaha barayihinduye bandikaho gukuramo inda cyane ko bagendeye ku buhamya bw'abantu nyine batanze ubuhamya ba nyagahanga bambonye njya kuri uwo muhungu ikindi bagendera no ku buhamya bwo ku ishuri ukuntu nitwaraga mu bandi banyeshuri cyangwa ukuntu nitwaraga ku kigo cyane ko ayo yaba ari diregiteri yaramvuganiye ko nari umwana witonda utarakundaga gutoroka ishuri nyine ibyo byose babigendaho none bagenderaho yuko nari mfite imyaka mikeya nyine ntari nakageje imyaka y'ubukure babona yuko icyo cyaha atari ngiye bakikoresheje cyane yuko n'abo ngabo bamfashije gukora icyaha nari namaze nyine kwiyakira n'abavuze ariko bashyiraho igihe cyo kubashakisha basanga n'ubundi baratorotse cyane ko uwo muhungu yari yaragiye Uganda icyo rero cyo kuba baratorotse cyabahamije yuko aribo bakimoresheje bituma icyaha gihindurwa byitwa ko nakuyemo inda bagukatira imyaka ingahe ni ukuvuga ngo mu guporopoza bamporopoje burundu kuko bateganyaga ibyo byose uko ari bitatu ari ugukuramo inda ari uguhotora ari no kwihekura ariko mu gukata urubanza hari ingingo basomye nyine ngo irengere abana batoya bakoreshejwe icyaha ngiye ikintu nshinzwe ni uko nakoresheje icyaha ariko simbisobanure ahubwo nkagira amanyanga yo kugenda mbeshya bituma bampa imyaka itanu nyine
hanyuma rero urakoze hanyuma rero ababyeyi bawe bari barakoreje ku ishuri hanyuma baza kumva inkuru itari nziza yo kuri muri gereza ko uyu muntu afunze abakeneye ku muryango we umuba hafi we byakugendekeye gute ababyeyi ukuntu babyakiye nubwo ntari kumwe nabo ariko babyakiye nabi kuko nka papa yaransuye kuri polisi ariko nyimara kumubona nta kintu namusubije usibye kuba narirukanse nkajya muri kasho nkikingirana nkanga kumuganiza no kuri gereza yansinda yaraje kunsura n'abasaza banjye ariko nyine ntago bari bakinganiza wendi bya dosi ahubwo barambazaga dosi igeze hehe ese abagukoresheje icyaha barabonetse papa nkamubwira ni ndacyarimo kuburana nyine barimo barashakishwa ikigaragaza ko babyakiye nabi nuko nabaga ndimo kuganira nabo narira papa kambwira ati ntamarira yawe nkeneye tubonye ayo mama wawe arimo kurira wahita ubona ko wehe urimo kundirimbira ni ukuvuga ngo barababaye cyane mama wawe ntago yigeze gusura muri make oya mama wanjye ntago yansuye kuko yaranakuze ntago yari kubasha kugera i Rwamagana gufungwa rero gufunga umuntu akajya muri gereza ntago ubuzima wawe urangiye hari imyaka umuntu amaramo ariko muri iyo myaka nubwo ubwo buzima waba arimo waba udasanzwe ariko hari abarimo kugororwa ese nkawe kugira ngo iyo myaka itanu yimaremo wumve ko ubuzima butagiye ku iherezo wabayemo ute wabayemo gute ese n'icyo waba warigiye muri gereza cyaba cyaragufashije muri iyo myaka yose kugira ngo ubashe kubamo ni ukuvuga ngo ikintu cyamfashije muri gereza icya mbere ni ugusenga ukegera imana ugasenga ugasaba imbabazi kuko nubwo baba bafunze ariko hari imirimo imwe n'imwe bemerewe bakomorerwa mu gukora nko gusenga barabyemerewe imirimo y'amaboko habamo n'imyuga no kwidagadura kubyina ni ukuvuga ngo naragiye ndabatizwa njya no muri korali ndangije njya no mu itorero ribyina babyitaga abateramahoro tukajya tugira igihe cyo kujya kubyina yari amatorero abiri imanzi n'abateramahoro tukabyina kwa kabiri no kuwa kane uko twajyaga kubyina ikigoroba mu gitondo n'ubundi umuntu udakatiye burundu aba yemerewe gukora ikipe najyaga ku ikipe nk'abandi nyine ngasohoka hanze tukajya gukora imirimo y'amaboko mu buryo bwo kugira ngo nyine twiyibagize yuko dufunze ibyo byose n'ibyo bikorwa biberamo iyo ubikora bituma nyine udaha umwanya ikintu kikugose cyangwa kigutsikamiye ukabasha gukora imyaka yawe wumva nyine ari ubuzima busanzwe nk'ubundi isomo waba waregiye muri gereza ni irihe isomo ni ukuvuga ngo ntabwo navuga yuko ari iry'uko wenda nari mfunganye n'abantu bakuze ahubwo icyaha cyo gukuramo inda waba utabishaka waba ubishaka ni icyaha kibi ku buryo umuntu utwite agomba gusigasira umwana atwite ni ukuvuga ngo nubwo wenda nakoraga iyo mirimo y'amaboko kugira ngo nirengagize ubuzima ndimo ariko no kubeshye narabaze mbara itariki wenda nari kuzabyarira igihe yarageraga nkumva nibutse nkavuga ni iki gihe nakabaye nabyaye nibwo amezi icyenda yari kuba yuzuye nkakunda no kuganiriza n'ababyeyi cyane ese urukingo rwa mbere rw'umwana barukingiza afite igihe kingana iki ese urwa kabiri biba bimeze bite nkishyira muri ya kamba iyo nza kuba naranze ibyo bancutse byose nkabyara umwana wanjye nkishyira muri cya gihe nakabaye ndimo konsa umwana nakabaye mpetse umwana ngiye kumukingiza ese nakabaye ndi kumwe n'ababyeyi niyo bari kunuka ariko nkaba ndi kumwe n'umwana wanjye ibyo byose rero nabitekerezaho nareba n'abantu dufunganye cyane ko haba harimo n'abajenosideri ariko noneho urubyiruko ruba rurimo akenshi haba harimo n'abantu bacuruje ibiyobyabwenge abana babaye ku muhanda ariko abana bize bagize amahirwe yo kwiga baba barimo ni bakeya ikintu cyakundaga kumbabaza cyane rero ni uko njyewe nari narize
ariko ngaba mfunganywe n'abantu batagize ayo mahirwe yo kuvuga ngo barize basobanukiwe ikiremwa muntu cyari cyo ugasanga ufunganywe n'umwana utaragize amahirwe yo kubana ababyeyi yarerewe ku muhanda urumva ibyambaho byose akenshi ntago bihwanye nawe warezwe n'ababyeyi wagize nayo mahirwe yo kwiga ngiki kintu cyambabazaga isomo naba narakuyemo rero nuko nashatse kugira ngo wenda sigasire amashuri yanjye nere kubabaza ababyeyi ariko nukuvuga ngo ari amashuri narayabuze ari n'umwana naramubuze kuko mu myaka itanu nafunzwe nago nari gusubira muri famiye ngo bongere kungirira icyizere bansubize mu ishuri ariko wenda iyo nza kwanga gushukwa umwana nkamubyara nubwo mu rugo bari kubabara ariko hari igihe nyuma yo kubyara umwana wanjye wenda papa yari kungirira impuhwe akavuga ati subira mu ishuri nkaba nanarangiza cyane ko umwana w'umunyeshuri ikintu kigora ni toronko kandi nari nabashije kuyirenga wari witsindiye nari nitsindiye muri iki kiganiro batubwiye yuko wafungiye muri gereza zitandukanye harimo gereza ya Nyagatare na gereza ya Nsinda ese igihano wari kukirangiriza muri gereza ese wakirangije ryari ni ukuvuga ngo nkatirwa imyaka itanu nari imaze imyaka ibiri n'amezi nabaga muri gereza ya Nsinda haje kubaho ikintu cyo gutandukanya abadamu n'abagabo cyane ko gereza ya Nsinda yari ifungiyemo abadamu n'abagabo nyine dutandukanywa n'urukuta gusa barangije bavuga bemeza ko abadamu bagomba guteranira muri gereza imwe y'ikibungo muri Ngoma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane nibwo nyine abadamu badupakiye batujyana Ngoma ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo nari maze gukora imyaka itatu indi ibiri isigaye rero nayikoreye muri gereza ya Ngoma ngo watashye muhe mwaka natashye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu mu kwezi kwa kabiri murakoze cyane n'inshuti mukurikiranye kino kiganiro nk'uko mubyumva Murekatete Vestine amaze imyaka itanu avuye muri gereza ubuhamya bwe mwabwumvise ufite inyigisho nyinshi yaba ku rubyiruko ndetse no ku bantu bakuru ariko muri iyi myaka itanu amaze hanze nabwo ni ikindi gice cy'ubuzima yatangiye ntimuzacikwe n'ikindi gice cya kabiri cy'ikiganiro kuko nabwo harimo ubundi buhamya bukomeye yifuza kuzatugezaho murakoze cyane.